Okay, bakunzi ba cano yacu ukuri ganza ndetse na cano ukuri tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose kandi twishimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu abari mu Rwanda abari mu mahanga mwese tubabwira tuti mugubwe neza kandi amahoro y'Imana abe muri mwebwe tubasuhuze rero abadukurikira muri mu majyaruguru mu majyepfo mu burasirazuba n'uburengera bwaryo n'umujyi wa Kigali mwese hirya no hino mu gihugu kandi tubabwira tuti turakomeye namwe mukomere aho muri hose kandi twongere dushimire cyane uko mugenda mutwandikira muduha ibitekerezo abaduhamagara bo mu majyaruguru turabashuhuje ndetse namwe mu burasirazuba mukomere kandi turabakunda bakunzi bacu rero bari mu mahanga mwese twongere tubabwira tuti turabakunda kandi turabazirikana uko mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu rwose twongeye kubibashimira turagira ngo twongere tubabwire tuti mukomereza aho ngaho mushyiremo agatege ahubwo kandi mwongere umurava mu gukora ibyo ngibyo mukoresha ya ku biganiro byacu uyu munsi rero tuje kugira ngo twigane tumaze iminsi tuganira ku bintu byinshi ngira ngo twagiye dukora ibiganiro tugura ibiganiro hanini kwibi mbega buri munyarwanda wese uko abitekereza cyane cyane kuri ibi bintu bigendanye na n'iki cyo kuzana bimukira mu gihugu baturutse muri hariya mu gihugu cy'Ubwongereza aho abanyarwanda bagiye batanga ibitekerezo mu buryo bunyuranye bavuga bate se turata abimukira baraza igihugu cy'Ubwongereza nuko ari cyo kinini kurusha igihugu cy'u Rwanda ibyo ngibyo rero byose ngira ngo twagiye tubitangaho ibitekerezo mu buryo bugiye bunyuranye bakunzi bacu bakunzi baca no ukuri ganza ndetse naca no ukuri tsinda berekana bati ibi bintu ntago bikwiye daboro hakabanje gukemuka ibibazo by'abanyarwanda ubwabo tukareba impunzi zacu tukareba n'ibibazo byacu ndetse tukanareba n'ikintu ibyo bihugu aho kugira tujye muri negotiation zo kuzana abimukira abahandi mu gihe hari abanyarwanda nabo bari kwimuka kubera ibibazo by'inzara ibibazo by'ubukene ibibazo by'ubushomeri n'ibindi byose n'ibibazo bya politique ibyo bibazo tukabanza tukabikemura natwe tukazabona gukemura iby'ahandi no kuvuga no gukura umugogoro ku bandi ubizanira iwabo none rero icyo twatugamije none kugira ngo twigarukireho n'ubukene buri mu Rwanda bugiye bukabije ariko nanone tukongera tukagaruka tugasanga ibibazo bya politique byinshi biri mu Rwanda bigenda biterwa hanini n'iki na management twakita icyo bita management cyangwa se imikorere mibi cyangwa se gucunga nabi iby'igihugu ngira ngo mwagiye mubona niba twabyita ba bintu bya muririmbyo aririmbyo ngo hari ndaguyanya hari ndamuyanya mpahindukira igihombo ntago ariko wenda niko se twabivuga uyu munsi nyero ngira ngo turamutse tunyuze mu gatuye reka tunyure hano turebe ibiri kuba mu Rwanda hano none turi bwongere tugaruke ku kintu ni inkuru nita tubana ndende turi buze kugaruka ku kintu uri kubona kiri kuba ubukene buri mu Rwanda ariko kongera ukagaruka urabona abantu buryo bagiye babafata bakavuga ngo tugiye kubatuza ku midugudu tugiye kugira gute bamukuye mu isambu ye yahingaga akabasha kumena utwanda munsi y'urugo agakora ibiki ejo bikagenda bite ariko ubu ngubu ngira ngo muri kubona abanyarwanda amarira yo kwarika bari kurira bavuga bati turagowe inzarira twishe ntago dufashwa ibi kubera iki kubera ko babakuye mu masambu yabo ngo bajyanye mu mudugudu n'icya bindi yo twagarutse tuvuga tuti umudugudu urakabaho ariko urakabaho abantu bawukurikiranye kubera ko hari icyo babona bagiye kuriraho ibyo ngibyo ngira ngo ni ibintu twagiye tugaruka reka rero twigarukire none aricyo kintu abanyarwanda uyu munsi bari kuvuga cyane turi buze no kugaruka ku cyane ku bitekerezo byabo icyo babivugaho ngira ngo mu Rwanda hari ikintu bita cyane cyangwa se kane muri mwaka 2023 aha ngaha dusa n'abinjiye mu rubuga rw'imikino ariko turagenda tubihuza na politiki iriho uburyo buryo abantu iyo batakinye ntago bishima hari n'abavuze bati imikino muzayiharira handa hari umenya ariwe mpamvu igihugu ubona cyagiye gutera inkunga biba tubyite ko ari gutera inkunga nubwo bavuga bati twagiye kuremera ni nko kuremera Arsenal tutarusha imbaraga tutarusha amafaranga nkaho twayiterese kugira ngo idutere imbaraga ngo turajya kuyiha amafaranga ngo iri kutwamamariza kugeza iyi saha twungutse iki kw'icyo kingi kw'ibyo ngibyo ese kugeza iyi saha kugeza ubwo tujya gutira ibibuga kandi ibyo iyo tuza kuba twarubatse ibyo bibuga mwe amafaranga yose batagaga muri za Arsenal na za Nuza niba ari iyi Paris Saint-Germain n'ibindi byo ngibyo byose bakaba baratunganyije ibibuga byose by'u Rwanda
iyi saha izo cyane zari kuzabera mu Rwanda cyase kane cyase ibindi bya indimikiriyo kuzahabira cyase bagatoza abana b'u Rwanda ubana b'u Rwanda bari kuzagenda bagiye gukina yo makipe ya za Arsenal bagakundana n'iki bagakundana n'abakinnyi yo muri Arsenal bakajya baza baje gusura ubana bakanamenya n'icyo gihugu uko aho kugira ngo uje guspending abire niho gusesagura umutungo w'igihugu reka twigarurikire ngo muri cyane 2003 cyangwa se mwaka w'2003 Rwanda mwihurizo rya mwihurizo ryaho Rwanda ruzakirira Senegal ibazi igihugu cyabuze ahantu kizakirira ekipe ya Senegal sibyo ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane umukino rero Rwanda ruzakinamo na Senegal mu rugendo rw'amatsinda yo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika y'ibihugu y'igihugu cyo mu mwaka w'2023 niho koko yo kandi zaba kizabera muri Cote d'Ivoire ushobora kuzabera ahatari ku butaka bw'u Rwanda ibi rero ni biri kuvugwa mu Rwanda ntago ari ibintu twihimbiye kuko ni ibintu ubona byakwira kwiye abanyarwanda byababaje cyane bati ibi bintu ntago byumvikana ariko se bitaba nibibazo ibyishimo by'abanyarwanda ntibibo muribuka ubundi ikipe zakunda kunezeza abanyarwanda nizihe Rayon Sports APR FC na Kiyovu n'izindi ariko ukabona wabogiye ubona ibintu byose byagiye Rayon Sports yakina na APR mubona ibintu biba gusenya amakipe gusenya amadini gusenya ibiki byose ugasanga gushakisha ibyishimo by'abanyarwanda ni ibintu bigize bite ni ibintu bikomeye kuri aba bantu mwagiye mubona bate mwishimire mu kibuga ni musohoke mumeze nk'ibiragi mujye abanyarwanda basohoga ariko harwandi yakararaza noshaho gutya ati buri aba bagira ngo abanyarwanda kubera uburyo babanga batazazana n'ibyo byishimo bagahita basohoka bakabikomereza iyo myigaragambyo yo kubakuraho ati buri ngo ni systeme ngo ya strategy ngo yo yubwirinzi ubwirinzi ngo gupfuka abantu mu bakunze rero bacu turacyakomeje ku itariki rero ya 19 mata Johannesburg muri Afrika y'Epfo habereye tombora y'amatsinda y'ibihugu 48 turaza no kugaruka ku cy'abanyarwanda ari kugenda bivugaho hano ntimuve ku murongo bizashakamo 28 bizakina imikino ya kane mu mwaka w'2023 u Rwanda ruri mu itsinda riri kumwe na Senegal ibitse igikombe hakazamo Mozambique na Benin imikino y'amatsinda izatangira ku itariki ya kane Kamena mu mwaka w'2022 ubwo u Rwanda ruzahura na Mozambique imaputo mbere yo kwitegura kwakira Senegal hagati ya tariki 13 na 14 Kamena mu mwaka w'2022 ku ruhande rw'u Rwanda biragoye ko umukino w'amavubi na Senegal wabera mu Rwanda bitewe nuko kugeza ubu ngubu nta stade iri mu Rwagasabo yemewe na CAF nta stade nimwe iri mu Rwagasabo yemewe na CAF urumva ibyo bintu ukuntu bibabaje ari je bari bavuze bati irigahangangira ngo murahareba ngo rujugiro niba ngo aragiye kubaka ngo stade yamara kubaka ngo stade nyine ugasa niba ari rujugiro bavuga niba ari Rayon Sports sinzi stade ngo aragiye kwaje ukabona ko ari stade koko ngo ari bara iberanye n'icyerekezo iyo stade yaje kujya yayo kajya ngaho namwe mu byumve ibifaranga byose bagiye gushora muri ari amakipe akomeye usasanga abanyarwanda ngo baricara ngo hari nabakora ngo fundraising ya za Arsenal na za Liverpool n'ibindi ara abanyarwanda he nabakora n'abasteryo makipe ngo ni visit Rwanda ibyo ngibyo byagombye kuba byarabaye strategy yo kuvuga kuti niba akora visit Rwanda bazaza ariko bazazana tuzayo bakisha iki gutera inkunga umukino wahandi wateye inkunga abanyarwanda ko abanyarwanda bazi gukina muribuka muri cyane ni 2005 ni 2006 ndibuka icyo gihe ni ndera muri ya general Seza Kayizari ndumva ari we numva ari mu bantu bari bakomeye hari bajyana ekipe muri Tunisia ni Tunisia ndumva ari mw'ibyo bihe muri bukana Rwanda rwahi rugeze rugifita abakinnyi ariko mwiribuka ukuntu abo bitaga ba Mohamed Mosi aho bitaga bande bari bakomeye cyane bafata umupira uzumva ko ku Rwanda muribuka umutoza wari uhari icyo gihe kugeza ubwo baje umutoza uburyo yagiye ngira ngo abantu barabize yari yarakwi Rwanda hano habi muribuka dutsindagana gana nuko nikomeye akaho akava mu Rwanda akajya gutsinda akajya gutoza gana ageze mu akavuga ati ntago naba nararandase impumyi ngo none twababona narirwe kubatwara ngo mbageze mu gikombe cyise murumva iryo shema kugira ngo rero ubone ikipe itangiye kuzamuka ibyishimo by'abanyarwanda batangiye kuzamura ibyishimo
pa hito babesa niko system ikoze nta kishimisho aka ku banyarwanda mba nkurahiye mba nkuroga none rero ishyira mu ry'ubupira w'amaguru mu Rwanda ro ferwafa kuri ubu riri mu ihurizo rikomeye ryo gushaka hazabera imikino yo gushaka ikitike ya cyane ubu ngubu no kujya gukodesha nyine ibibuga byahandi harajye Burundi se barajya hehe ibintu nago byoroshye rero bari kujya gukodesha no kujya kwatisha ikibuga cyangwa se sinzi uko twabyita imyaka 20 ningahe FPL yobora igihugu itagira ikibuga cy'umupira w'amaguru na kimwe ikiri kugenda ku bibuga byasanzeho ariko kugeza ubu ngwiraca nta kintu leta za mbere zakoze bakoze ibiki bagize baturetse ibi uretse gukereya macakwiri n'ibindi wenda uko wenda ibyo bavuga ati ibi byarabaye n'ibiki ariko nta nikimwe bemera ubwo cyanabaye ahagoze kugeza iki gihe kineki sikerekana ahubwo igisebo gikomeye ku bantu badashobora gukereya ibyishimo by'abanyarwanda buriya iyo imipira buriya bahagombye kuba baragize ku rwego rwo kuba ahubwo ari nabo bakagombye kuba bakira icyo gikombe cy'Afurika kugeza iyi saha nibura bakavuga bati kuva twageze ku bute kuva twagera ku butegetsi hari ikintu kimwe gishobora guhuza isi yose cyangwa se urwanda Afurika yose tukagihuriza ku Rwanda duhenga iki kubera ibi nibi ubu rero no kuvuga umwe mu bari rero mu itsinda rishinzwe gushaka igisubizo cyaho imikino izabera utifuje ko amazina ye yagaragazwa yabwiye iki kinyamakuru turi gusoma rero ko bigoye kuzakira Senegal mu Rwanda muri rusange avuga ko hari icyifuzo Ferwafa yatanze muri kafu cyo kuba havugurwa stade Huye ikaba yazakoreshwa by'igihe gitoya yagize ati icyifuzo nuko twasabye kuvugura stade ya Huye kugira ngo tuzakinire imikino hari ibibura biri gushyirwamo ndetse kafu ibona raporo yabyo umunsi kundi stade Huye kuri no mu kuri ubu niyo ishobora kuvugururwa mu gihe gito ikaba yakwakira imikino ya kafu na FIFA kuko ngo ibisabwa bibura ari bikeya ugereranyije nandi yakomeje agira ati ni stade ubona ibura ibintu bike kurusha izindi dufite mu Rwanda niyo mpamvu rero ariyo bishoboka ko yavugururwa mu gihe gito ikayakira imikino agaruka ku cyizere abanyarwanda rero ngo bagira cyo kuba umukino wa mbere w'u Rwanda ruzakira uzabera mu Rwanda yavuze ko bigoye yagize ati muri rusange urebye igihe gisigaye n'ibisabwa kuri stade Huye yemerewe biragoye ko umukino wo muri Kamena mu mwaka 2022 nejo bundi mu Rwanda mwaka wa 2019 nibwo CAF na FIFA byagaragaje ibihugu bifite ama stade yuzuye cyangwa se yujuje ubuziranenge bwo kwakira imikino mpuzamahanga u Rwanda rero ntirwisanga ku rutonde nyuma hatanzwe igihe ntarengwa cyo kuvugurura ariko nyuma biza kuba ngombwa ko stade ziri mu Rwanda byaba byiza zisenywe zikubakwa bundi bushya stade ya Kigali yaravuguruwe ariko isuzuma risanga nta kidasanzwe cyakozwe stade amahoro yo magingwa ya imirimo yaratangiye mu gihe u Rwanda rwageza muri Kamena rutarabona stade umukino ruzakina na Senegal ushobora kubera muri Tanzania cyangwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nuko yagutira Zaire rero nakundi ngira ngo Congo yari Zaire kera murumva aha murumva rero ko ibintu ntago biba byoroshye mu rwa Gasabo niko tuba twimereye imyaka abantu benshi kirango ahantu twasomaga ni kunyamakuru cya wa muzindaro wa leta naba bakoze nabo kuko baduhaye bavuga ibi ngibi baba bari kwerekana aho bahagaze ese guhera 2019 kugeza mwaka 2022 babateguje cyangwa se baberetse ko ibyo bintu bidahagije ikibazo u Rwanda rufite ni igiki nta benjeniyeri bafite bo kuba babapimira bati tukora ibi ngibi kuko ngo uravuga ko bagira hari iyo zo bagerageje mu kuvugurura baza bakare bagasanga 2019 zidahuje mfutuza karu bakabona ntizihuje n'ibyo bifuza cyangwa se ibyo kafu yikeneye bati zizana tugwaho cyangwa se zingizi ntago ziri amezire yo kugira gute yo kugira abantu zakira tout simplement rero
Ibi binyibukije cya kiraro, ngira ngo mwabonye ikiraro ahantu. Abantu barasetse mu Rwanda barumiwe baravuga bati ariko FPL yaje gukora cyangwa yajeje kwagira ngo yaje muri business no kwicururi no kugira niho kuko nta gushobora kuvuga ngo igihugu kimaze imyaka 20 ningahe nta wenda tuvuge nibura ntikibuze nabenje arabize mu Budage biga iby'ubwubatsi biga ibyahe ntibashobora no kugenda ngo bare gufata ibyuma gashyira hejuru y'amazi ngo ukoze ikiraro umunsi umwe ari umuntu wa turi kumwe aravuga ati ntura kirira kiraro cyari kitaranagenda rwose yarambwa ati iki kiraro imvura nigo izahita gitwara ngira ngo mwara kibonye ngo ne bari cyahuza mu ntera ni cyari kiri kuri nyabarongo cyangwa se ni bari gihuza uturere tuwe ukuntu cyagiye ndumva iki kintu mubize ngaho mbwira amafaranga batanze ku icyo kiraro noneho ejo bundi bazavuga bati kiraro ntago byagenze neza kumva Rwanda twibereyemo ukuntu ruhagaze hano turi kubona commentaire zacu azabanyarwanda ukuntu rwose bari kuza bikomantira ku ibi bintu urabona ko ari abantu bari kuri stade benshi cyangwa se iki ariko uyu munyarwanda bitaburegeye frame aravuga ati kwikirigita tugatangira gukora kwikirigita tugatangira gukora none rero bita niba ari Habib aravuga ati igihugu cyacu kweri n'ukuntu cyateye imbere ndababaye ahitarira waweza ko cyateye imbere nyine rega kandi uyu muntu kuvuga igihugu cyacu n'ukuntu cyateye imbere wasanga mu byukuri kuvuga ngo cyateye imbere we dabo igihugu banyarwanda bakurikira kuri ganza kuri ganza ndetse no kuri tsinda nujya kuvuga ngo igihugu cyateye imbere ubanzure biterambere ryawe nusanga warateye imbere ujye ubanzure uzamanuke ushobora kuba warateye imbere ariko uzamana no kujye kureba ahandi uko bimeze ese ahandi bateye imbere cyangwa ahandi bari mu nyenga y'ubukene ese abandi bameze bate uzamanuka mu majyaruguru usanga amavunja ukuntu ameze yamerewe n'aba bantu urebe ukuntu abo bawa ngo basigajwe inyuma n'amateka bameze urebe ukuntu abakene baba muri nyaka baba mu bihuru abandi bakaba mu bukene bukabije cyane ngira ngo ni ibintu mubibona basesera mu myobo nurangiza uzubyine kubera ko urara mu nzu imeze nka hoteli cyangwa se hehe uzubyine ngo ndakize ngo Rwanda rwateye imbere Rwanda hari abayisa abanyarwanda kurusha abandi kubera ko babona bateye imbere ariko ibyo ngibyo ntago ari twebwe ibyo tureba none wari wo bita Aristide niyo byose ndayishimiye ngo intebe y'ikinyoma yicarwaho rimwe gusa igahirima nibi bihita bibe ese ubundi iterambere ni igiki iterambere d'abord ni ibikorwa remezo ugomba kureba ute ibikorwa remezo mu Rwanda bimeze bite ese mu Rwanda turi gutera imbere kubera ibi nibi ibikorwa mu bikorwa remezo hari mwica harimo ibyo bibuga by'imikino bikorwa remezo hari mwica harimo amazi harimo amashanyarazi harimo imihanda harimo nono n'iterambere ry'umuntu ku giti cye yabashije kurya ubu abantu bari kuvuga ati turapfuye n'inzara turapfuye turashize kubera inzara ngaho mwumve ni abanyarwanda bari kuri abate turashize umunyarwanda ntakishobora no kugura dodo kubera zahenze ntakishobora no kugura dodo ngira ngo murazireba ibintu birazamuka umunota ku munota ikiro cy'isukari kiragura amafaranga 200 ye rero hari abantu bo mu hanze rero bakunda kunsetsa baracyafata amanyarwanda amafaranga y'u Rwanda turacyagaruka kuri komantera ariko nkuko bayasize mujye muganiriza abo mwasize wumve hari kuko ari uwo twigeze kuganira aransetsa cyane arambwira ati mu Rwanda si ubuzima ati njye ntago mba mbyumva ngo ukuntu nkwa bimeze ndabuvuga ari dabor wasize wavuye mu Rwanda ryari ati navuye mbere y'intambara wagiye se wagiye igirigura ngahe nk'urugero igi murarireba igi ry'inkoko mbere y'intambara nta rizungu ryabaga wabaga amanyarwanda kandi ukabura ni menshi ati nagiye igira ivugura ifaranga ubu igi ry'inkoko ry'inyarwanda riragura amafaranga 200 de san francs rwandais tuyabare mu madolari no kuvuga ngo igi ry'inkoko amajya 5 aragura idolari rimwe amajya 5 aragura idolari rimwe amajya 5 aragura ni unanarebye nama ariko ujyanye idolari rimwe ni idolari rimwe amajya 5 aragura yero rimwe cyangwa se yero kuko rizamutse ho gatoya bakugarura udufaranga dukeye ngaho rero
nuko ngo ko ibintu bimeze ubwo ni warasize igira iguri faranga waragira iguri faranga umuneke wa kamara masenge yaguraga itati faranga cyangwa ni faranga cyangwa urusaruka ruguri faranga ubu muneke wa kamara masenge umwe twadutuneke bita kamara masenge ugura amafaranga ijana kuko urusari ruriho imineke 10 rugura amafaranga igihumbi kandi mu gihe wasize kamara masenge kose kariho amaseri 10 cyangwa 12 cyangwa 15 kagura igice cya 50 ubu rero urumva amafaranga akamara masenge kagura dodo nizagurwaga kwa rubyari byatsi avoka zaguraga 2-5 imwe ifaranga turi kureba utuntu dutoya kugira ngo n'umuturage abashe kukumva amata nta waguraga amata yararyoshye hariho inka z'inyarwanda ubi nk'ihari n'inka yagira inka cyangwa se za nka z'abakire zirya ibiryo unywa amata ukagira ngo uri kunywa ibindi bintu cyangwa se wajya kugura amata ukumva bayavanze n'ibindi bintu cyabarana niba matura yangu gasinda ukagenda ugwirana nk'umusinzi kubera kuyavanga n'ifu yindi mu rwego rwa tubura ariko araho numvise ngo bayamena mu mutara reka twikomereze mugenzi Philippe rero cyangwa se Philibert biteye isoni na kashi RDB yirirwa iha amakipe y'abakorone n'amafaranga RDB yirirwa iha amakipe y'abakorone umunyarwanda adashobora adashobora ngo kanda gizamo icyerejwe ano ara abantu ba muri playinze ubu RDB na Ferwafa bihuje bije ahubwo cyangwa se uzi aho buri kigo gikura amafaranga yacyo ibyo byose byavuze ntibikoresha mu Rwanda Ferwafa se niyo yubaka stade gusa nanye erega mwo kurenganya Ferwafa Ferwafa se ko ari federation Rwanda de football ahubwo muvuge leta y'u Rwanda kuko ibyo bintu ntabwo ushobora kurenganya Ferwafa ngo ntabwo yakoze ibyo ngibyo Ferwafa se ko nayipangirwa na nuza na ministeri ishinzwe ibyo bikorwa byose hari ministeri ya finance hari bifitane bigapangira noho uturere ibiki byose bizakorwa ibi nibi bizakorwa mu buryo meze gutya na gutya mugerera amafaranga yagombye kujya nk'ibyo ngibyo azagenda akajya gufasha afi akajya mu bibyo ngibyo amafaranga yagombye gukora ugasanga giye mu bindi bintu ejo bari kuvuga hari ikintu nabonye ngo mwavuka niwe ari umwavuka ngo wa Paul Rusesa bagina yagize yagaragaje n'amabanga abantu bataba bazi sinzi nakuntu biba byaraje ngo ni facture niwe ngo yaturutse ngo muri presidence sinzi ukuntu yasohotsemo niba ari byo tubona igenda izenguruka guri wa amadolari ni miliyoni 120 n'amafaranga menshi atari make ku munyarwanda ariko make ku mukire w'ibigihugu cyangwa se umukire ku wigarura ibyiza by'igihugu byose ni make cyane atungutwo nari Jean de Poche cyane kuko turabibona ariko muri make yakora ibikorwa byinshi nibura adasesaguwe kugira ngo muze gukurikira ikiganiro twari turi gukora ejo nge n'undi muntu muragikurikira ku cyabanjirije iki ngiki murebe uko twebwe twifuza byagombaga kugenda mbere yuko babikora kuriya ntago twengera kwinjira mu detail y'ibyo ngibyo twikomereze n'izi commentaire yo bita rero gikundiro p ha yewe harya ngo muri ibitangaza mu karere muri Afrika no muri Afrika muri rusange ubu ntabwo muraje muvuge ngo ni abanzi b'u Rwanda ubu rero harwo bita even dahash uyu nguyu nyine ari kuvuga ati nyine byabyerekanaga ati abantu bavuze abizu nyine yuvuze ku Rwanda ati nabanze mu Rwanda ariko ibyo ni inkuru igiye imenyerewe aro bitaro Simo Pierre gamanye ndabona ari umuntu wa post inza kandi ko ngo why Rwanda has no single stadium and qualify for the Confederation of African Football Games seno is feeding on the ukuvuga ngo bari kwerekana arerekana uburyo niba ari senari ya miliyoni 40 z'amadolari n'ibiki bayisponsoringa turutse ku Rwanda n'ibintu nk'ibyo ngibyo urebye uko nta utabivuga ku mafaranga yose yahawe Arsenal ngira ngo ni ibintu byose mwagiye mubona za Paris Saint-Germain n'ibiki ayo bose ngira ngo niba yari na make ya kugira ngo hubakwe nibura stade imwe iri ku cyerekezo cya Afrika ishobora kwakira nibura n'umukino numwe buriya ntago mubizi
urabona wenda hashyizweho imbaraga zo kuvuga ngo barubaka amahoteli, ariko ngira ngo ariyasamo niba ari amahoteli y'igihugu simbizi cyangwa se ari amahoteli y'abantu ku giti cyabo, ariko stade nibura yagombye kuba stade regional, stade national, ama stade yose ari mu Rwanda na yari yubatswe iyaza kuvugururwa noneho ku rwego rwo hejuru. Ayo makipe buretse bakanasaba burya nge mbona bazi gutereta cyane abantu batereta ukabona basise ahantu hose, niyo mikiri yose ikaba iri kubera muri Afurika cyangwa mu Rwanda. Iyo visit Rwanda niyo bashaka bari kujya bayihitishaho kubera ko amakipe yakiniye mu Rwanda yose yo muri Afurika bikagira aho hose bareba ati uyu mukuko iyo ahantu hose igikombe kiba kiri kubera cyangwa imikino ibiri kubera, amahanga yose cyane cyane abakinnyi abatoza batunze amaso kuri icyo gihugu bari kureba abakinnyi beza, aho niho bahagombye kwiyamamariza. Abantu babyita ati biriya no gusesagura umutungo w'igihugu. Uyu rero atese cyane twayakiriye ku mastade atemewe noneho. Noneho uyu ariko igihugu nk'u Rwanda ni gute kibura stade mpuzamahanga koko? Uyu ni mbona Andre Jean. Icyo ni ikibazo cyoroshye, tuzabona stade nziza kandi vuba. Ntibiraba ibyo twabigeze, n'ibitari ibyo twabigezeho. Singapore ya Afurika niho makebo niba ari iki murayizi, ariko nta stade ifite ziri mu rwego rwa CAF, ahubwo ifite ziri mu rwego rw'ibihugu by'i Burayi. Ntimuzi ko muri Afurika nta gihugu kiduhiga mu iterambere? Ehe, niho ngo nyine ibingira bivuze Dine Faso n'ibyayo ndi babyita ngo ironari, ngira ngo no kucumunosho wo mfumu ubona iwacu kweri turarutanze mba ndoga umwami ni rukundo ja Rwanda nziza. Ubwo na stade amahoro koko, notabera hano nta kindi kize uru Rwanda da. Aba ni komanteri nyinshi z'abanyarwanda. Harya stade nini zihari zubatswe nande mu myaka ingahe? Iyo ni Berito bagumya ati stade zihari nini zubatswe buriya kiragiye cyazo nyine zari stare zari zimeze neza. Mbona kandi ubundi mu Rwanda ntekereza urabona stade amahoro irahari, hari stade ya Huye ku Kibuyiga twaro, hari buriya hantu henshi basanga hari ibibuga by'imipira. Buriya uramutse urebye ibintu byakozwe cyane kiragiye kera, uzi gukareya buryo u Rwanda tuvuga urusanze ari ibihuru gusa, ubatse imihanda, ubatse amastade wiki sebe ari community aragiraga ikibuga niburara ibivuga by'imipira. Ndebye nka commune mvukamo reka debe, ndumva harimo ikibuga kimwe bibiri, ndumva harimo ibivuga bibiri, ibivuga bitatu, harimo ibivuga byinshi ugeranyije kandi ibivuga wabonaga amakipe y'amakomine ahura biki byose ubona bishyushye. None kumbe nubwo bimeze na uyu ni ka boss James best rukundo, kumbe nuko bimeze nahora numva u Rwanda ko rutunze mu karere handumiwe, harabura iki ngo ikibuga cyubakwe? Yo even ndasha no gutira stade Burundi bo niturajya dusubira mu mazina yanjye yose nako ntibigoye, ahubwo ntibizakunda bamujyane muri Arsenal, bawujyane muri Arsenal cyangwa se Paris Saint-Germain, niko yungu yabivuga ibikorwa byiza. Ya makomantera ni menshi. Nubundi kwarukuza gusebera mu rugo amavubi nibaje kuyakubitira iyo gitabwa, ariko kandi birababaje pe Eva mugire imvugo komantere nyinshi, ariko urabona ko ibi bintu muri rusange ubona ko byababaje abanyarwanda cyane. Hano rero nibyo bintu twagiye tuvuga tuti ikintu bita umukino, nubwo twari turi mu gahinda gakomeye cyane cyane gashingiye mu kubabazwa kubera imibereho mibi y'abanyarwanda, kubera ubuzima abanyarwanda babayeho, kubera ibibazo abanyarwanda dufite, ngira ngo mwagiye mubibona ukuntu nibura abanyarwanda bageragaho bagasa nk'abarenzaho, umunyarwanda yise umwana werenzaho, babona umukino ubaye bakajyaho bagaseribura, babona nka Rayon Sports yakubise igikona, bati Gasenyi yakubise igikona, bati wa gikona we
Ibaye uruvumwa n'iki bakamanuka inyamirambo babyina bakagera mu biryo bw'ibintu kabona biraryoshye bimeze neza. Ariko se koko mu byukuri mugereranyije ibyo byishimo byaje kurangirira hehe? Byaje kurangira FPR ivuze iti ibyo byishimo ntabyo dushaka. Ngira ngo hagiye mwumva uburyo amapipe bagiye barega ntago babura kuyasenya n'ubundi. Kuko niba umunyarwanda icyishimo ye cyari kiri aho ngaho, tokapes shaka uburyo ibyishimo byanyu birangirira aho ngaho bihagarara. N'ikintu cyose ubona kigaragara nibwo bavuze bati ngira ngo twabivuzeho ibyo byishimo byanyu birangirira aho ngaho bijye mwishimire muri stade nimusohoka mufoke mwafunze umuntu. Abantu bagasohoka bavuye mu mukino ugira ngo bapfushije. Aho ngo icyo kintu kiba ari ikintu cya mbere cyo kwica umupira w'amaguru. Kwica umupira w'amaguru bwa mbere ni ukugabanya ubukana bw'abafana, ni ukwinjira amakipe agasenya ayandi, ni ukugira gute, ni ugutanga, ni uguhuguzanya mu makipe ugasanga abasifuzi barabera cyangwa se baragira gute, ni uko abafana bashobora gukora fundraising ngo ugasanga abakipe ntaguza abakinnyi nyabo ngo bigende bite. Hari ibyo bazanye ngo ni ugushaka ngo uburyo ngo bateze abakinnyi b'iwabo imbere. Umukinnyi burya reka mbabwire ngira ngo muri 9 na kangahe na 5 inkotanyi zigifata ubutegetsi, uzi ko abanyarwanda bazi ubwenge benshi barafunzwe, abari bagize batarafunzwe barahunga, bagize gute, byabaye ngombwa ko igihugu kizahurwa n'abakongomani. Twabonye abarimu benshi baturutse muri Congo bazi kwigisha cyane. Ubuse iyo tutabona abo barimu ngo bagende bakwigisha, nibura ari n'ubuzi kuvuga bonjour, hari n'ubuzi kuvuga rimwe guteranya na rimwe, ariko baratuzamuye baremprovinga ubwenge bwacu burazamuka bugira gute. None si isaha abo banyamahanga n'ubundi baje bagakina mu buse ko za Paris Saint-Germain cyangwa ayo makipe yose ntangura bafukinye isabandi. Ariko ibyo ngibyo ukabikora nibura umupira wateye imbere, burya kugura abanyamahanga ngiye nta kintu babi mbona ari byaba byiza no kurushaho kugira ngo baze n'abari mu Rwanda babarebireho. Ikindi kandi ugashaka uburyo uteza umupira w'amaguru uhereye mu mashuri interscolaire, amashuri umupira ukagenda neza, hakabaho amarushanwa agiye anyuranye, ugateza umupira w'amaguru uhereye mu masegiteri hasi, serire zigakina, abana bafite impano bakazamuka, ndetse hakajyaho n'ibigo bishinzwe kwigisha uwo mupira, ndetse no mu mashuri bikagenda gutyo. Ariko se bya byishimo by'Abanyarwanda, bya byishimo by'abantu, urumva se bizagenda bite? Rikata, ntabwo ibyo bizashoboka kubera ko ibyo bintu bidakenewe. Ya mafaranga wakagombye kujya guteza imbere ngo uyashyire mu maserire, uyashyire mu bigo by'amashuri, abana biga umupira bagira abatoza nyabo. Arurira indege agenda ajya he? Ajya guteza imbere abamaze gutera imbere. Dufite ibibazo byinshi rero bituma bya byishimo by'Abanyarwanda, nibyo nari ndi kuvuga ngaha. Twinjiye mu rubuga rw'imikino ariko tugira ngo ibintu Abanyarwanda benshi barabireba, ariko mu ndorerwamo yindi aho icyishimo cy'Abanyarwanda cyangwa ibyishimo by'Abanyarwanda biri ni ukubakubita. Turagiye none abamotari kuko bari bamaze igihe bakora, yabona amafaranga akavuga ati nzabasha no kubaka inzu, ndihirira umwana n'ibiki, tugomba gushyiraho umubazi izajya icunga ibyawe. Uwibeshye akagira gute kubera ko moto turayiterura, ngira ngo muzajye mu muhanda muzarebe moto babaterura umunota ku munota ukagira ngo moto hari icyaha zakoze, ngira ngo mwarabibonye. Ikindi kandi twongere turebe ahangaha mu Rwanda, ikintu mwabonye nanone cyane ubukene bugiye buhari. Hari akantu ndi kubona hano kuri ni ku kinyamakuru hano kindi ngo abaturage bo mu mudugudu wa tuonane niba ari tuonane mu karere mu murenge wa Gihungwe akarere ka Rusizi baratabariza umuturage warokotse jenoside yasigiye ubumuga witwa Niringi Imana Jean, bavuga ko inzu ye igiye kumugwaho. Ni igikorwa kimubayeho koko, bihita bizamurwa mu izina rye ko cyakorewe uyu nguyu. Ariko uramutse urebye aya mashanya ndi kureba akantu ukagira ngo ni amashanyarazi. Uyu muntu ahagaze mu iyo nzu ye burira tukavuga ko bugacya tukavuga ko bukira, ku buryo twamugiriye inama yo kuyitega injagwe nk'igitoki kiri mu rutoki.
abasha guhinga ntacyo nishoborera kubera ubwo bumuga akaba ba mu nzu iva nta hantu na hamwe amabati ye atatobotse. Kubagwaho na abantu umuntu washitse ku icumu akaba afite ubumuga yatewe muri jenoside yakorewe abatutsi ariko akaba abana n'ubumuga butamworohera ntabasha guhinga ntacyo nishoborera kubera ubwo bumuga akaba ba mu nzu iva nta hantu na hamwe amabati ye atatobotse kandi iyo nzu igiye no kumugwaho iteze ibiti by'injagwe kugira ngo itazabogwaho n'abana n'ijoro. None turakaba twifuza ko uwo muntu mwabanza mukamufasha kugira ngo abashe kuva muri iyo nzu kuko umuyaga nuza uzahita uyihirika. Impungenge ikomeye cyane kuko twicara iyo imvura iguye twese turahaguruka tugasohoka tukareba ko iyo nzu itaza kumugwaho twagira Imana tukabona Imana itambukije umuyaga iyo nzu irasigaye n'ubundi iri ku manegeka n'ejo wakumva ko yamuguyeho. Mu mudugudu wubatswe na kanisa ukuntu uyu muntu ahagaze mu iyo nzu ye burira tukavuga ko ubujyake bwacya tukavuga ko ubukira kuburyo twamugiriye inama murabibona ahantu iyo ntuza tukaba twifuzaga ko nyabona abona ko ntuza imeze ayo mubati uko muyareba uko atobaguye imvurira bikamusanga mo imbere ntabwo se wayubakiye n'ubundi yari yayubakiye babibonye kuba yakwirwa urabibona aho ngaho ibyo ni bya nibitobagura ngaho reba imvura y'umusanze mo imbere ibyo natujwe muri uwo mudugudu wa tonane nuzwamo iyi nzu nyisanga ishaje nyibamo ariko aho igeze igiye guheremo kandi nabitujwemo mu rwego rwa parije ndetse n'akarere ubwo nabonye binyobeye shaka ibiti by'injagwe ndayitera ni ukuvuga hejuru nta bati na rimwe wabonaho nuvuga ngo ijoro rije dufite ishashi dutwikira abana ntabwo dusinzira natwe narahungabanya muri jenoside nayo iyo nyibonye mbona ari ihungabana rya kabiri kuko ishobora kungwira ku bana kandi rero nari mfite ari umuryango nari mfite ubona ari mfite bose barashize bose nabo bakaba bararangiye kuko turabyuka ntawe dusinzira ntawe dusinzira na gutyo mbona urabona ko mu maso yanjye harimo ibitotsi ntawe dusinzira turasaba ubufasha ukaba batwubakira aho turi cyangwa se batujyana n'ahandi muraza kubibona ukuntu aha hantu hameze biteye isoni urabona ko wagira ngo ni amatara ari hejuru ye inuza inzu irinda kumugwaho ukuntu imeze amatuza yaratobaguritse ngo ku buryo yaramutse iyi imvura iguye n'uguhunga bose imvura imusanga mu nzu cyangwa se agasohoka agahunga kubera iki kubera ibitobagure biri hejuru ariko se tuvugishije ukuri rwose naho tuvuga tuti amafaranga kurya si ukuvuga ko ibi bintu biramutse bitabaye ngira ngo abandushaho ubwenge cyangwa se ubumenyi cyane niyo mpamvu dushyiraho agace ka komantere aho ngaho mujye muza munashyiraho komantere two kureba ku rundi ruhande ariko turebe ko abo ngabo barokotse jenoside u Rwanda ruba ruvuga ruti igihugu cyacu jenoside yaremejwe kandi yemezwa na UN ese nta nkunga u Rwanda rubona igenewe abo bantu barokotse jenoside ngira ngo habaye igikorwa ngo cya One Dollar campaign abanyarwanda bari hanze baratanga bagira gute ese iyo mishinga y'abarokotse jenoside iyo miryango ibyo biki byose iyo byose bigenda bikusanya bireba abo bitwa abayobozi harabona ngira ngo iyo ramutse wenda winjiye mu bya jenoside cyangwa icyo usanga barapfobya ngo ugira ngo tugasanga abantu bigize abavugizi mu rwego rwo hejuru bari kureba cyane umuntu ujya kubikomenta cyangwa se ubivuga cyane ngira ngo mugende mubabona ukabona bari kugira ngo ariko ntibajye kureba wenda barebe bati kuki se batajya kureba izi mbabare ziri aha ngaha kugezaho ibintu bijya kuvugwa mu itangazamakuru kuki usanga ari ibyo birwa kurusha uko bajya kura ku muntu ugiye kugurwaho kugwibwaho n'inzu cyangwa se ugiye gupfa yishwe n'ubukene muratekereza ko umuntu aranyagirwa
ubuzima bwe bwaba bumeze uyita ubundi ararya dabor abayeho ati ko ari cyo kintu nanone abantu babagombye gutekereza ayo mafaranga yose yose cyangwa se ibyo byose abantu bakusanya ibyo bigega biriho bishinzwe abo ngabo mu by'ukuri biwavuga ko bimaze iki bijya mu mvuka wande bikora iki bimara iki abo ngabo kuko birazwi biravuga ngo biriho hari ikigega cya farije hari iki ibyo ngibyo byose turabibona bakunzi rero bacu bakunzi burubuga ukuri ganza ndetse n'urubuga ukuri tsinda ngira ngo ibi ngibi ni ibintu byose tugenda tubona biri mu Rwanda biri ku banyarwanda ntabwo ugiye kwirwa uvuga inkuru z'ahandi cyangwa se ibindi n'ibindi ariko izo ngizo ni inkuru twavuga ko ari inkuru ntoya cyane biri kugenda bigaragara hano ku bukene abanyarwanda bifitiye ku bibazo abanyarwanda bifitiye ku ntambara abantu banyarwanda bari kugira gute bari kurwana ariko se bigaturuka kuki gira ngo murabibona hirya no hino twagiye tuvuga nk'ikintu mwabonye nk'ahantu ni mu karere ni mu gice cy'iburasirazuba ni murengera mu majyepfo nituza kubona aho kantu gato turareba aho abaturage bari kurombereje ndumva nicyo ndi kugaruka kuri bya byishimo twugende tuhuza ibintu n'ibindi tugenda tubivukagira ngo hari bakavuga ati nta bimenyetso dushobora kuyikashyira kujya ngo tujye tunereka na référence z'ibyo abaturage bivugira kuko iyo tugaruka hano turi kubabwira ntago tuba turi kuvuga nk'abanyamakuru twege tuza nk'abanyapolitike iyo turi aha ngaha turi kuganira mu muri kuganira na perezida wa PS imbera kuri ari uri kubabwira ibibazo biri mu Rwanda n'ibibazo abanyarwanda bafite iyo yaganiye n'abanyarwanda iyo areba ikinyamakuru cyatangaje ibinibi tunashimire cyane n'ibinyamakuru byagerageje gutara kugera mu banyarwanda bikerekana ibyo bibazo bihari buri gitangazamakuru nongere mbabwire ibinyamakuru abanyamakuru tugenda tubona mikore bicaye bagaceceka bagafunga umunwa abanyarwanda bapfa guhenda ariko iyo bavuze nubwo bavuga nyuma bakashiduka ngo nabanze b'igihugu cyangwa se cy'abanyapolitiki bavuga nabanze b'igihugu cyangwa iki burya icyo bita itangazamakuru na politiki baba ari zuru na munwa itangazamakuru iyo ribaye ribi rikorera mu kwa politiki n'abanyagihugu bapfa nabi nyine kubera ko nyine aho itangazamakuru riba rigombye kwigenga hakabaho n'abanyapolitiki bavugira abaturage bigenga kurusha uko bagiye naho bya bindi arabona agiye mu kubona tuvuga tuti nta banyapolitiki bari mu Rwanda FPR nishaka kugira ngo itere yikirize na ya mashyaka yandi y'imishumi bari kumwe muri forum cyangwa se mu nteko niyo uzasanga abaturage bararira ibyamiri twagiye tuvuga ariko se ubone tubigarutseho nk'ikindi ko ari byo dukunda kuvugaho baturage mbwira hari umuturage none uretse ko tuzabigarukaho cyane yavugaga ati yambwiraga ati ahanganda ati tugera mu kiriziya babanza kuvuga nkaho bavuze bati muhimana icyubahiro cyangwa muhimana mashi ngo muhimana niba sinzi umuntu yavuze niba ngo arinde ni umukuru ntago nshatse kumusubira ngo mubanze mumuha mashi ngaho mwumva ibyo bintu njye njya mbona ahari ibintu bisigaye biba mu madini hose mu bici bimeze nka bya bindi Yesu agera mu rusengero i Yerusalemu agasanga urusengero rucururizwamo akagurutsa akagira gute tubashimirira abagenda muduha ibitekerezo nk'ibyo ngibyo mu by'ukuri rero ibibazo u Rwanda n'abanyarwanda bafite twongere tubigaruke kandi twongere tubishimangire ntago ibyo bibazo bizakemurwa cya mbere ntibizakemurwa na FPR biteza ntibizakemurwa na PSD cyangwa PL nk'ishyaka ntibizakemurwa nayo mishumi yayo mashyaka yose yo mu kwaha ntibizakemurwa n'abongereza n'abanyamerika bizakemurwa n'umunyarwanda uwo ari we wese abe muri FPR baba yabona imikorere atayemera aya muri PSD atabona imikorere ya PSD nka organization cyangwa ishyaka atabyemera bizakemurwa n'abanyarwanda batashyize indi imbere n'ubugome imbere ahubwo bashyize imbere uwo muntu bashyize imbere urukundo rw'igihugu n'abanyarwanda ari byo bimirije imbere kurusha uko bakwimiriza imbere kwikunda hari ikijeho undi twari turi kuvuga tuvuga cyane ku kintu bita intware
intwari agatuye uyu munsi ni intwari rwigema ni intwari n'abasirikare batazwi ni intwari ariko twagira mungu ni ikirumbo kugeza iyi saha twagira mungu ni umugome ni umuhemu ni umujenosideri n'iki porosesa bagina n'iki ariko ari igihe yitwaga ko ari ukube bakitangaza iriya filime ye bamuha imidari bagira gute none ameze gute ahanini rero ariko iyo baza kuba barapfuye mu gihe runaka ubu nabo bari mu gitabo cy'intwari kutavuga rumwe nabo uhita uba ikirumbo cyangwa se mwenderereri cyangwa se iki nuko nguko sasa rero nibyo bibazo rero twifitiye twavuga kuba aba baturage bo mu majyepfo tugiye tutabivuzeho ntabwo byaba ari byo abaturage bavuga bati babamenera inzoga amenera inzoga wakatara urashyira mu nzu ukabona baje bagora kwikorera gucihugisha inzoga y'ibitoki isanzwe y'amasaka n'ibitoki umutube n'ibitoki byonyine pe cyakwiye noneho rero yariko ntabwo tuzamwikwangari natwe turashaka ubuzima bwiza kuba ko leta itwanga si byo cyangwa n'abayobozi batwanga ariko rero se twenze ya yindi itunganye yemewe n'ubuziranenge bwayo kujya kuyigurisha ugasanga birabyara ikibazo wowe ipaki hano zishyiriye umuntu ugahora na ntuzana n'umuntu n'aba bahungu bakora ku murenge ahita zikwamba ubisiga igaruka risimbuka kwiba ubwo rero umuntu akagira gutya agatara cyangwa se akanabigura agatara ubwo agahisha kagwa nyine iyo maze kugahisha rero ubwo abayobozi baraza bakaza bakamena n'amadomoro bakayamena n'injere kandi bakabitwara byose bakabijyana ku murenge ubwo rero abantu banyine bagiye babireka nyine nuko biri tubisigaye turi bakafite ngiye kugateka ni kakama ari kwiryetse kubishyimbura ateka abana bakarya iyo ari kwenga nk'iyo njerekani icupa ko rigura amafaranga 300 cyangwa 400 wari kwenga nk'iyo njerekani ukabonamo ibikoresho by'abana mu mashuri kandi na wa wundi ukiguriye nawe akagira ubwisanzure kuko umusaruro we ugiza umugiriye akamaro ubwo urumva se ntangaruka dufite twe turi kubirenganira nk'ubu mu gitondo tumanutse hari inzoga bamenye kandi bamenye baturutse ruhande nta bipimo bifatika bari bafite ngo twumve ko bamenye inzoga z'inkorano inzoga z'ibitoki zisanzwe zo zatambuye baturage rero niba mudukurikira kubamenera inzoga cyangwa se ibigage yego ari abaturage bari gukora nabi ibyo rwose tubagaye baturage namwe muri gukora nabi kugira ngo mutwumve namwe mwigaye sibyo niba kumenera inzoga ari inzoga yawe ya OG mukunda kuvuga ni OG cyangwa se OG no cyangwa se inzoga nyayo ari ya nzoga ya kera wafataga igitoki ukacenga aretse ko n'urwagwa rw'uburusigero nabiye ntabwo rumeze neza basigaye bashyiramo n'urukoza sigashyiramo amazi menshi mwenga kagwa neza nkuko mwakengaga mudashyizemo amazi menshi cyangwa mushyiremo ya matafari n'ibikwangari n'ibiki byose ariko hari nabo barumenera bamenera inzoga kandi ari rwagwa rwiza rumeze neza icyo ngicyo rero mu by'ukuri ntago ari ikintu cyiza ariko icyo tubigaruka ngira ngo batemye insina batware ibiki n'ibiki ntago tugaruka kubishanga n'ibindi impamvu y'ibyo ni iyihe nibyo yari nababwiye yo kugira ngo bese cyangwa se bagabanye umunezero wanyu bagabanye umunezero wanyu barawugabanya bate niba wanahuriraga ku rwagwa mugasangira mukamererwa neza kugabanya wa munezero wanyu bishatse gusobanura yuko n'uburi nibatemizo nsina zanyu cyangwa se nibazo bakamera urwagwa rwawe wiyengeye ako ari guhuriraho n'umuntu cyangwa se uri kujya gucuruza ukabona agafaranga ubwo nyine baba ni nko gufata amafaranga yawe bakayashwanyura u Rwanda kuva kera uzava ngo urwagwa rwisha abantu urwagwa twararunyweye kera twabayeho tutunzwe nazo twabayeho dutunzwe n'imitobe n'icyo ariko bazasanga uri kwenga baze bamene ibyo ngibyo rero ni agahomamunwa
kandi twabyita ko ari byabe ikigage bamene amasaha ngo ntiyemereye guhingwa ngaha ibyo mujye mureba kure niba uzi ko wenze inzoga ya nyayo bakayimena yurebe wayimenye uvuga uti icyagamije ni ukugira ngo umunezero wanjye inyungu zanjye azihombye ese ni mutenga izo nzoga z'igitoki waciye mu murima wawe bizagenda bite finaroma bizarangira ugiye kugurira byeri muri burarirwa ubuzara nazamutse yaguraga 700 800 biragira igihumbi skoro iragura cyangahe bangereye ibiciro bazamura ibiciro kubera iki kubera ko bababuje za nzoga zanyu n'udufaranga wahingiye cyangwa watoraguye cyangwa umuntu yakohereje yaguhaye niba wikundira gatama uzamanuke ujye kugurira ki ujye kugurira burarirwa yabo inganda zabo zunguke za skoro zunguke nibiki byabindi tuvuga amafaranga kugira ngo amanuke ajye mu baturage ahubwo arava mu baturage aza mu baherwe abaturage basigare bari mu nyenga y'ubukene ejo bundi rero tujye gusinya amasezerano na leta y'Ubwongereza cyangwa se nizo leta zindi zishaka ngo kohereza bimukira n'amafaranga menshi abimukira ngo bazaza winde bashobora kukubaza bashobora kuza bakabakora ibyo bikorwa by'agatangaza ashobora no kuza murega n'Abongereza wenda niwamenya cyangwa se iki niwamenya abantu bashaka kuza abanyarwanda bumva usanga babigira impungenge nibaza n'ubundi bazaza bashobora kubera twakuri twubaha abanyamahanga kugira bazaduhe n'abandi bakubita akazi usange nibo n'ubundi bari mu iyo myanya banameze neza ariko birengagize ko ari umuturage umaze imyaka 10 yararangije kaminuza ari umuzungu zayo wirirwa kwa gacinya niwe uzasanga mu bigo by'inzererezi kubera yarazenzeye nyine ya kurangiza ukabura akazi wagurishije ibyabo byose kugira ngo wige kaminuza wige yisumbuye ubwo buzima rero nibumara kugucanga bizagenda bite uzasigara uri guhondagurwa niko abanyarwanda bavuzwe bati yarahondaguwe muri rusange rero ngira ngo icyo ngicyo ni ikintu tugenda tubona ku banyarwanda uko ibintu bigiye bimeze aho ngaho rero tugombye kubavijira tukareba amayeri uko ameze tukareba uko ibibazo bigiye bimeze tukareba n'ikiri kubidutera yambwira abanyarwanda nti igihe cyose rero nibyo nababwiraga nti tuzaba twicaye ngo dutegereje Abongereza igihe cyose tuzaba twicaye ngo dutegereje abafaransa cyangwa se abanyamerika ngo bazadukorera umuti muracyari kure nk'izuba nta muti bazabakorera umuti ze ku muntu uri kugenda abantu bari babangamiye niba yemera ati izo nyungu rwose ndaba batwarira abo bantu baza biroha mu gihugu cyanyu mbabakize umusaraba mwari mwikoreye umuntu ujya gutura umusaraba ufite ngo urumva wamugira gute ko uhita uvuga utuya niwe woroshye haramutse ahubwo hagiyeho abandi bantu bashobora kutumva ibyanjye ntabwo uzategereza ngo umuzungu azagukorera ibyo banyarwanda rero guharanira impinduka na demokarasi wanyu biri muri twebwe biri muri njyewe biri muri wowe niyo mpamvu rero ugombye kugira gute kubiharanira mu mahoro tukabigeraho kandi ntawe tugize gute abavuga rero bati tutavuga tudapfa n'ubundi uzapfa utavuze kandi upfe nk'imbwa aho kugira ngo rero wicare wo kuvuga wakwicara ukavuga ukareba ko ibibazo bidakemuka bikemutse rero twese tuvuze byabikemutse neza kandi mu buryo nyabwo vugira aho uri hose niba wabaye uri mu FPR niba wabaye uri hehe vuga tugaceceka dukomeze rero tugane ku musozo tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu kandi twishimira uburyo mukora subscribe like ndetse na share Imana iri bahire kandi twizere neza ko turi kumwe none n'igihe cyose kizaza ikiganiro nakagaruka Imana ikomeze ibane namwe ciao.